Mu rwego rwo kugeza amaraso ku bitaro n'ibigo nderabuzima mu gihugu hose ku buryo bwihuse, Guverinoma y'u Rwanda yasinye amasezerano na kompanyi yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika izwi ku izina rya Zipline kugira ngo itangize umushinga wayo wo gukoresha indege zitagira umupiloti zizwi ku izina rya drone. Uyu mushinga ukazorohereza ibigo nderabuzima bitandukanye byo mu duce tw'ibyaro. Dr. Mazarati Jean Baptiste ushinzwe gukwirakwiza ibikoresho by'ubuvuzi muri Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko uyu mushinga uzatuma abarwayi babonera amaraso ndetse n'ibindi bikoresho by'ubuvuzi ku gihe nuramuka ushyizwe mu bikorwa nkuko babiteganya ndetse nkuko babyifuza. Umurwayi yagize ikibazo cy'amaraso akakigirira nka Rusizi, ndavuga amaraso gusa, akakigirira Rusizi mu bitaro bya Gihundwe, akagomba kugira transfer imuzana hari ambulance, ariko akeneye amaraso agomba kuyabona ho nyine i Butare. Ni amasaha ane kuva Rusizi ukagera i Butare. Drone izaba iri Muhanga ishobora kugera Rusizi mu minota. Ni ukuvuga ngo ya masaha ane umurwayi yaragiye gutinda kugira ngo yongere agere ku bindi bitaro bya Muha Care akeneye, noneho agiye guherebwa ubuvurire ku bitaro arimo kandi byihuse, bikaba ibyo ngibyo ari igikomere cyonyine gikomeye cyo kuba ubuzima bw'umunyarwanda bubaye buzima kubera yuko serivisi yihuse. Kuba indege zitagira umupiloti zizwiho gukoreshwa mu bikorwa by'intambara gusa, aha niho byateye bamwe urujijo. Gusa Minisitiri w'Urubyiruko n'Ikoranabuhanga Jean Philbert Nsengimana yavuze ko nta mpungenge zihari z'abashobora gukoresha iri koranabuhanga mu nyungu zabo bwite ndetse no kuba bashobora guhungabanya umutekano. Ngo izo mpungenge zirumvikana, umuntu ashaka kuvuga ati se ishobora kugenda yitwaje ko itwaye umuzigo runaka, ariko ikaba yagenda ifata nk'amafoto wenda tuvugire. Ndagira ngo mbabwire yuko muri regulation cyangwa se mu mategeko azaba agenga imikoreshereze y'ibi bikoresho y'ikoranabuhanga, harimo kureba mu gihe uhabwa uburenganzira bwo gukoresha icyo gikoresho, uvuga icyo ugiye kugikoresha. Ubwo burenganzira afite uburenganzira nawe busesuye bwo kugenzura niba icyo waboneye uruhushya ari cyo wakoresheje. Uramutse ugikoresheje ibindi, urwo rushya warwambura. Nta muntu rero ufite inyungu n'imwe yo kujya gukoresha ibikoresho icyo bitagenewe, cyane cyane ko icyo ari cyo cyose wakwifuza gukora wagisabira uburenganzira kandi ukagihabwa. Hamwe mu turere tw'u Rwanda hatoranyijwe nk'ahazatangirira ikoranabuhanga ry'indege zitagira umupiloti mu kugeza amaraso ku barwayi mu gihugu hose ni mu karere ka Muhanga. Kera umuyobozi wa Capeline yavuze ko impamvu hariho hatoranyijwe ari uko akarere ka Muhanga kari kure y'ikibuga cy'indege kiri i Kigali, kandi kakaba gashobora guhuza uturere dutandukanye. Muhanga yatoranyijwe kubera ko ari akarere kari kure y'ikibuga cy'indege cya Kigali. Icya kabiri ni uko Muhanga iri hagati y'uturere twose. Ibi twabishingiweho twizera ko dushobora kugera ku bantu benshi mu gihe tuzaba dukorera i Muhanga. Niyo mpamvu twahisemo Muhanga. Biteganyijwe ko isuzuma ryo gukoresha indege zitagira umupilote rizatangira mu kwezi kwa munane uyu mwaka wa 2016, nyuma yo kubaka ibibuga zizajya zigwaho. Uyu mushinga ukazatuma abarwayi babasha kubonera amaraso n'imiti ku gihe, ariko kandi n'amafaranga Leta y'u Rwanda risanzwe itakaza mu kugeza imiti ku barwayi mu duce dutandukanye tw'igihugu akazagabanuka, dore ko buri mwaka hari hasanzwe hakoreshwa amafaranga agera kuri 6 miliyoni z'amadolari y'Amanyamerika.